itorero ry'itubatira nk'uko mwabyize kandi muri bibiliya bigaragara ni itorero ryabayeho mu gihe cya kane cy'itorero ry'imana kuva mu mwaka wa 1588 kugeza mu mwaka w'igihumbi 1798 ni itorero ryabayeho nyine mu gihe cy'imyaka 1260 musoma mu gitabo kibyahishuwe no muri Daniyeli cyangwa se amezi 42 nk'uko twabibonye ejo ngira ngo kandi mubizirikane igihe imana yabaga iri kwandikira itorero ubutumwa yagombaga kurishima ibyiza biboneka muri ryo kandi ibyo byiza bikaba ari ibyabonetse mu itorero biturutse kuri kirisito itorero rikemera kubyakira kandi rikabigenderamo imana ikabibashimira kuba barakomeje kubigenderamo no kubihumbira icya kabiri imana ikabagaya bitewe n'ikosa n'ikibazo babaga bafite icya gatatu imana ikabacyaha ikabaha n'umuburo icya kane imana ikabasezerana ariko gukira kw'itorero ntabwo gushingiye mu kwita ku gushimwa yesu aba yarishimye nubwo ari gahunda ye gukira kw'itorero bishingiye ku kumenya ikibazo rifite nk'uko kiba cyavuzwe na kirisito kandi ryamara kukimenya rikemera icyaha cyaryo rikemera inama kirisito aba yatanze niho hashingiye gukira kw'itorero ibi bintu muzabibona mu buremere bwabyo nimusoma igitabo cy'inyandiko z'ibanze aho Ellen White yavuze neza yuko ubutumwa bwandikiwe itorero rya Laodikiya nibwo ubutumwa umurage w'itorero ushingiyeho agaragaza ko mu gihe cyo kubwirizwa kwabwo abantu bamwe bazabwemera umugabane munini ukamurwanya Ellen White arandika ngo icyo ni cyo kizatera ishungura mu itorero icyo ni cyo kizatera ishungura ikindi kintu gitumye nongera kugaruka mu gihe cy'itorero rya Tuwatira ni uko nimuramuka mubyize muhereye ku itorero rya Efeso kugeza ku itorero rya karindwi buri kibazo cyose buri mugayo wose Yesu yagaya itorero mu gihe cyabyo yaba umugayo Yesu agaya itorero rya Efeso we yagaya itorero rya Pergamo we yagaya itorero rwose muri ntabwo yagawe we yagaya itorero rya Tuwatira uwo yagaye itorero rya Sadudi na Filadelifiya niyo mpamvu ntabwo yagawe iyo migayo mabwiye yari amatorero ane yagawe yose uko yakabaye iyo migayo iboneka no mu itorero rya Laodikiya ku kongera n'uwacu umwe nakweretse urukundo rwawe rwa mbere urukundo rujya mu bureze niba ufite abakomeza inshuti z'abara ubwo ni Pergamo kuko waretse urukundo rwawe rwa mbere muri Efeso icyo kibazo twongera kukibona mu gihugu i Laodikiya ngureho izahabu yatunganirwa mu ruganda bivuga kwizera gukorera mu rukundo ubwo ni uko ntabwo dufite i Pergamo umugayo uravuga ngo ariko rero ufite bike mugaya kuko iwanyu ufite abakomeza inyicu za barabu wigishije baraki gushyira igisitazi imbere y'abisire kugira ngo barye inonono kandi basambane aha ngaha tuhabona igihamya gikomeye cyane niba mwibuka yishwe z'abagikora yitina barabyize ni abantu baba bari mu gihe gito bya Efeso ariko bujya kugaragara mu gihe gito bya Pergamo babwiraga abantu ko bitewe n'uko Kristo yapfuye ku musaraba i Kaluvari ubuntu bw'Imana bukagwira bukaba bwinshi cyane ko twavuga mu mutwaro wo kumvira no gukomeza amategeko y'Imana abo ngabo nabo turabafite ukongeraho rero ikibazo cya Baramu wigishije Baraki ukiri igisitaza imbere y'Abisirayeli kugira ngo bajye mu rurabo si basambane murabizi Baramu yari umuhanuzi Baraki yari umwami w'i Mowabu wari uhagarariye ubutegetsi bwa leta icyo gihe biba ngombwa yuko buri umwe buza kwifatanya kugira ngo bushyire igisitaza imbere y'ubwoko bw'imana kugira ngo basabwe niba ushaka kumenya aho tugeze kuri uyu mugayo w'imiterere yo kwizera kwacu n'aho uri kugenda bifatanya n'isi cyane cyane ibigendanye n'ibya politike nawe ubwanyu mushobora kwisuzuma cyangwa mugakurikira amagambo n'ibyigisho pasiteri Wilson akunda gutanga kuri iyo ngingo aburira abizera bacu mu itorero muri rusange reka tujye ku mugayo w'itorero ry'Itubatira cyane cyane ni kubera ko tugiye kureba muri uyu mwanya kuko impamvu ibi ngibi mbibabwira turi itorero rya nyuma ryabayeho ririho mu mateka
asoza iyi ntambara ikomeye muri iri toro riri ku rugamba ntihagomba guturuka itoro ryanejeje. Ibyo bisobanuye ibintu bikomeye. Buri muntu wese muri twebwe mu bagize itoro ry'Imana, itoro tumaze kubona ry'abadivantisiti kuva karindwi, arasabwa umwiteguro ukomeye cyane kandi yashyiriweho urugero ruhanitse cyane kurenza uko bari barashyiriweho abandi batubanjirije. Icyo akora ntabwo ari cyo cyonyine, ahubwo Imana yaduhaye imigisha n'amahirwe idusangiriza n'umuntu ku rwego rukomeye cyane kurusha abandi bantu bose batubanjirije. Imana yaduhaye amahirwe abandi batigeze bagira, iduha imigisha abandi batigeze bagira, iduha n'umucyo utarigeze urasira abandi bantu abo ari bo bose mu mateka y'itorero rya Gikristo ku rugo ryabo. Niyo mpamvu n'inshingano yacu igomba kuba iremereye kuruta iyabo. Niyo mpamvu nababwiye yuko nta kintu byamarira umwizera kuba itorero ryose ryatungana rikemerwa n'Imana ariko akariboneka ameze nka Akani yarimbuka wenyine, abasigaye bose bakajya mu ijuru kandi bakajya mu murimo, bakajya mu murimo. Kandi ikindi, abandi bose nubwo bakwigomeka we agakomeza gushyika ku masezerano y'Imana no kubahiriza umuhamagaro Imana yamuhamagaye, agahagarara imbere y'imbaga y'Abisirayeli yamurakaje no kumutera amabuye ngayasura karindwi. Imana izatumye kuko abantu bose barimbukira mu butayu we imusohoreza amasezerano. Niyo mpamvu rero igihe turi kwiguha umurongo ntabwo ukwiriye kuremereza ikibazo cy'abandi cyane kurenza uko wumva icyaba kiremereye. Impamvu ya kabiri izi ngingo tugiye kuzigarukaho ni uko niba byanga bikunze iri tora ariyo riheruka Imana igomba kuzajyana mu ijuru w'itoro ryanejeje. Kuko nimuramuka mwize igitabo cy'intambara ikomeye mu byigisho bisohoza niba mwarabyize ikintu cya 41 ibihumbi 144 ni abantu bizeye ubutumwa bwa Marayika wa gatatu. Bivuze neza yuko 144 bizaboneka muri iri toro. Niba ubu ngabo ari abagabo kuzajyanwa mu ijuru n'Imana badapfuye batabonye urupfu, hari ikintu mugomba kuzirikana kikanaremereza inshingano yacu cyane. Umucyo wose Imana yatanze hatavuyeho n'umwe. Abo bantu bazajyanwa mu ijuru bagomba kuzawubahiriza ku rwego rwuzuye. Nta muntu n'umwe ufite intege nke kubahiriza amabwiriza Imana yaduhereye mu ijambo rya Bibiliya no mu mwuka w'ubuhanuzi ushobora kuzemererwa kugira umugabane mu 144 cyangwa ngo azahurwa niko mu ijuru igihe hari umucyo n'umwe nubwo bari mutoya atigeze yumvira. Kandi impamvu yabyo yumvikana ni musomo w'ibaja 145 igitabo cy'intambara ikomeye Eli wenda yavuze neza yuko igihe Imana yarasiraga umucyo abagorozi ba Wycliffe n'uburyo abagorozi ntabwo batagera kuri Martin Luther abo twize ba mbere bahuse na ba Jerome nabo bari abagorozi bo mwitoro n'ubundi yatubatira kuri paje 145 mu gitabo cy'intambara ikomeye baranditse ngo iyo Imana iza kubarasira umucyo wose uko wakabaye ngo bariya abantu bari kuyoba ko ngo byari kuba arimo gufata umuntu umaze igihe kirekire mu mwijima ukamurasishiriza umucyo w'izuba wose uko wakabaye uwo muntu uwo mucyo wamuha amaso buri bantu Imana yishimiye kugenda bayishyura umucyo muke muke nk'uko kuwakira kugenderamo kwabo babaga babishoboye. Ariko kuri twe turi uyu munsi ibyacu bihagaze bite? Igitabo cy'intambara ikomeye paje 119 kugira ngo munde uyu murongo impamvu yawo intambara ikomeye paje 119 haranditswe ngo nisubiye kandi mvuye hasi. Haranditswe ngo hari benshi bameze batyo no muri iki gihe bakomeza kwihambira ku migenzo n'imihango by'abakurambere babo. Iyo umukiza amuherereje umucyo mushya banga kwemera bitewe n'uko utigeze uhabwa abakurambere babo. Nyamara ntabwo turi mu bihe bihari by'abasokuruza. Ku bw'ibyo rero ntabwo inshingano zacu zibanirizaho, ntabwo tuzemerwa n'Imana. Nidufatire urugero ku bakurambere bacu kugira ngo turushingireho duhane inshingano yacu ubu, aho kugira ngo twe ubwacu twishakire ijambo ry'ukuri. Inshingano yacu ni nini cyane kuruta iy'abakurambere bacu. Tuzabazwa iby'umucyo bakiriye bakawudusigira nk'umurage, nyamara kandi tuzabazwa umucyo mushya uturasira ubu uturuka mu ijambo ry'Imana. Umva inshingano yacu kuri benshi. Impamvu ikomeye rero ituma
ibyo birimo dushobora kuzemerera umuntu kujya mu ijuru kubarizwa muri iri toro muri kino gihe ngo ajyeho hari umucyo ayirengagije ni uko mu gihe ijambo ryavuye mu kanwa k'imana nyamara rikazasoza isi yose irangiye bigaragaye ko hari amabwiriza imana yahaye abantu bigaragaye ko hari umucyo imana yahaye abantu bigasoza mu bisekuru byose byabayeho nta muntu n'umwe uyubahirije ibirego bya satani byari bifite ishingiro byari bisobanuye yuko hari umucyo imana yahaye abantu hari amategeko imana yahaye abantu ariko kubananiza niyo mpamvu urugero rwacu kuri buri ngingo zose muzi zanditse muri bibiliya kuri buri ngingo zose muzi imana yatumenyesheje umwuka w'ubuhanuzi iri ni imana ibikomeyeho cyane kuko tugomba kubahiriza umucyo wose kugeza ku rwego rwo kujya kujya mu isi nk'uko bavuzeho mbere y'uko kano gatangira ba bantu bazageza azaza agasanga bagikamye mbere y'uko kano bazanyura ngo gatangire rero yari yanditse ngo abana muri twebwe n'abandi banyantege nke batazabasha kunyura mu muri uwo mubaro ngo bihangane igihe barwane banejeje imana izemera ko bapfa mbere y'uko igihe kigera aho kugira ngo umurongo w'imana uveho izere ko uva mu buzima bagende kuko hari abantu bagomba kurwana urugamba bagatsindishiriza imana imbere ya satani imbere y'abamarayika imbere muri karacume kandi abo bantu ni twebwe ntabwo ari abantu bose ntabwo ari abandi abo bantu ni twebwe buri muntu wese atekereza urugero yumva nk'ibintu byabyo n'ijambo ry'imana rivuga ku kuntu abantu bari kubasobanurira bagira ngo abantu boroshye urugero bashyire hasi umugabo wari utuye itoro gituhatira hari ikintu kimwe kugira ngo dutekereze gikomeye cyane mu nama y'agakiza ikintu cyitwa uburere n'uburezi bwa gikirisito muri gahunda y'imana yo gukiza abanyarwanda iyo usuye muri daniyeli kubera ko yari ku mugayo imana yari itoro gituhatira ku murongo wa 20 cyangwa ari kigeshu twasubira kuvuga ngo nyamara mfite icyo mugaya kuko ukundi urya mugore ya seberi wita umuhanzikazi akigisha imbata zawe niba mwibuka neza kubw'impamvu zigiye wenda nubwo turajya ni ku minsi isigaye imana izagenda ku buryo bwo kugenda ari bwo twigamo reka tugaruke ku murongo wa 20 iri toro rya tuwatira ikintu imana yerekeye ukuntu urya mugore ya seberi niyo mwari inzira makuru yezebeli nk'umugore ukora akandi kazi ariko ahabu yazanye akamushaka mu ibiro muri isireli muzi urwego yegereje n'isireli mu gihe cy'umuhanuzi Eliya agatera isereze gusenga ibigirwamana kandi niba mwibuka umugore w'umuhanuzi ashushanya itorero itorero ry'imana ry'abagoroza porotesitari ryakoze ikosa ntibasomere mu gitabo cy'intambara ikomeye ryemerera abana babo kwiga mu mashuri ya kiliziya gatulika yarashyizweho n'abayobozi bita ntibasomere ibyanditswe ntibasomere biravuga ngo ukwizera ababyeyi babo bari baraharaniye kandi bakemera kumenera amaraso guhindura umupfabusa n'abana babo ibintu ngiye kubasomera iki kintu ku murongo wa 24 imana yongeye kugaragaza abandi bantu bahagaze mu murongo w'ubuzima bakomeza gushikama imana ibashimira iki kintu gikurikira ariko mwebwe mwese abasigaye bituwe badakurikiza izo nyigisho badakurikiza iki izi nyigisho ni izi ubundi muri gahunda y'imana ibintu ngiye kubasomera mu nde gahunda y'imana yo kwiga ibi bintu hagiye umuntu ufata kuri uwo rucuruzi cyane cyane ko ari iby'imiryango yacu na bizina tureba cyane ariko birongera kuremera cyane kubera impamvu iri mu gihe kubasomera uyu mucyo imana yaduhaye izashyiramo uburyo ku buryo abantu bose bazajya mu ijuru muri 144 muri iri toro ry'umwuka bagomba kuzagendera kuri uyu murongo ubwo impamvu z'imana ni basomera mutinye yuko imana yateguye uburyo buri mucyo wose ugomba kuzubahirizwa kugeza ubwo imana izatandukanya abantu bayo bagomba kuzajyana mu ijuru ikabavana mu mijyi ikabajyana mu mijyi mito ikabavana mu mijyi mito ikabajyana mu byaro ikabavana mu byaro ku misozi ikabajyana mu ihanamama hahandi baza batagifite ikintu na kimwe cyo kwisura ku iyo ntego kandi abantu bibwira yuko hari itariki imana ibintu n'imana bivuga na tariki ishyiraho
ntabwo ibwami bazakugira mu kirere, ntabwo ibwami muzumva inzogera. Abantu birengagiza umuco nta cyo bigeze kubabwira. Imana yohereza ubutumwa kugira ngo ikize abantu kandi barokore ku ntambwe runaka. Noneho abantu bakabuhindura igihe ubwo butumwa Imana yagenewe ku buryo bugomba kuvugwa n'icyo bugomba gukorera abantu kikarangira, ababwakiriye bagakomezanya n'Imana ku ntambwe ikurikiyeho. Noneho abandi batabwagiye nko kumenya no kumurwanya bagasigara babwira ati rwose byaje n'ibyaje, abantu bakabivuga bakabivuga cyane bagasakuza ariko muri uwo ntibyabivuze. Kandi ubwo uzi ikintu kiri kumutera yanze kumvira umucyo ubari mu mwijima, noneho ari kwibwira ko uvanga umucyo wavugaga kera ubwo watakaje agacuka. Abantu bagahita bavuga ati rwose nta no kubwira abantu bigeze kuza aha ngaha akageza ibintu cyane by'inyama akareba umucyo ariko ubwo ufite ibyiza umuntu akibwira ko Imana yisubiye. Ati ubu ngubu ntabwo mwibuka abantu muri za mirongo icyenda kugeza mirongo ine na kangahe baza batubwira ngo abantu niba mu mijyi bajya mu byaro hari ibintu cy'ubu ni byaje bagiye bikabananira bajya bavuga babivuga baba bibwira ati Imana yisubiye bagakoresha ibihano kandi hari ikintu cyo kwitunga. Ngiye kubabwira ikintu cyatumye abatasi cumi batsindwa kandi bagashyira umutego kuri Israheli bose bakareba ku Gikanani mu gihe Yosuwa na Kalebu ari bo bonyine bahawe n'Imana umugisha muri abo batasi cumi. Abatasi cumi n'abasigaye Yosuwa na Kalebu ibiva babonye i Kanani byari bimwe, ntabwo Yosuwa na Kalebu Imana yabihereranye ngo ibereke ibintu bimwe ngo abandi babone ibindi bo batahuwe. Uburebure bw'abagabo abatasi cumi bavugaga Yosuwa na Kalebu bari babonye kandi bigeze gupfunga baravuze bati ni ngombwa ko abona ko benshi abagabo ni barebare cyane. Inkike zikomeye zubakishijwe amabuye n'imidugudu iriho bikomeye Yosuwa na Kalebu ntibabihakanye, bavuze ko ibyo bihome bihari n'amabuye ntabwo bayahinduye ibyondo, bavuze ko ari amabuye. Ariko mu bitandukanye byabaye Yosuwa na Kalebu baremereye cyane impamvu zibabwiye batizeye Imana batesha agaciro ikintu icyo ari cyo cyose nubwo cyaba kigaragara cyatuma batizeye Imana. Mu gihe abatasi cumi bo baragiye bibanda ku ngorane bazemeza cyane ko kuburebure bwabo buri hariya butatuma n'umutera n'intambwe batuzi ko twabirebaga tukabona bakabona tumeze nk'ibuye kandi tukaba tumeze maso baremereza gukomera ko babuye n'inkike. Oya baragenda baremereza cyane ibintu byose Imana yakoze ku gihugu bari muri Egiputa babitesha agaciro ku buryo wagira ngo agaciro Imana yakoze ubundi aho niho hashyirwa ibanga ryo gutsinda mu gihe cy'ingorane. ntabwo Imana izigira iva mu ngorane ibi bintu bano bavuga berekana ngo ngo n'ubundi wenda bakakubwira ngo ntabwo bajya kuba abandi ngo mbihe ko izi ngira atatatse ngo ntabwo bajya kuba abandi ngo mirongo itanu kuri ngo ntabwo bajya kuba abandi bavuze ngo bagiye mu gihe ngo niba kujya mu nyama mureke mbabwire iki kintu ntabwo Imana izigira iva mu ngorane ibyo bihamya bizavuga. Niba umuntu yifuza kunesha no gusohorezwa amasezerano y'Imana agomba kurebereza impamvu zose zimutera kwizera Imana kandi ziba zihari nyinshi cyane. Yosuwa na Kalebu barakoze bati ariko ntabwo bibuka ko Imana yatumanye umwanya w'igihugu abo bantu muvuga bawuta Farawo uyobora isi waba ufite ingabo nyinshi n'amagare n'amafarashi bakadukurikira ntabwo muzi Imana bakureba ntabwo muzi ibintu Imana yakoze igatandukanya inyanja ntabwo muzi ukuntu twatsinze ba bandi bo Sihoni na Ogi ntabwo muzi ukuntu Imana yabikorera ibitangaza byabo bati Imana Imana yakoze ibyo ngibyo abo bagabo ngo barebe Imana izagura turane mu gitsina nta kindi kintu bishingirijeho bishingirije ku bubasha bw'Imana. Abandi nabo baragenda baremereza impamvu cyane baziremereza ku buryo bavuze ko aho kugira ngo batere intambwe bagira imbere bazemera gutora undi mugabo utari bose abayobora bafunze muri Egiputa. Ibi Imana ivuga niba bitazigera bikorwa ngo bigere ku rwego rwacyo Imana izaba yarabeshye ubwo Satani azabutsinze. Rero niba wifuza kuzabana n'Imana Imana yemeye gutanga Kristo kugira ngo dutsindishe isi ariko natwe tugomba gutsindisha ubuzima tukagaragaza ko ibintu yakoze bitabeshya kandi ko bishoboka kandi ibyo bintu ntacyo kuvuga mu kubwiriza nk'uku umuntu asura ibitabo byinshi cyane ni imibereho yacu igomba kugaragaza. Reka mwumve iki kintu reka mwumve gahunda y'Imana ku kintu cy'uburezi muri Daniyeli igice cya mbere muzasoma abasore bane Daniyeli Sadoka na Abednego. Niba muzi imbaraga n'ubushobozi bagaragaje mu guhabwa Imana bari baragize imiryango mizima kwihana kwatura ibyaha
kubyara ubwa kabiri gutsindishwa no kwizera ntabwo ari ibyigisho bigiye kuhimbi babyigishijwe n'ababyeyi babo mu muryango bihinduka imibereho yabo baciye batoya kimwe mu bintu bikomeye cyane byashoboye kuba barabashikamye bitewe n'ubwo burere n'uburezi bw'abana n'ababyeyi babo nta hantu bigeze bahura n'inzira zo kwizamura gusa mu byaha nta hantu bigeze bahura n'imbaraga nyinshi ahubwo kubw'imbaraga bari barahawe n'izo nyigisho kuri buri kigeze cyose baragerageza ariko bakabesha reka nyuma y'amagambo icyigisho cya gatanu mu gitabo cy'uburezi kuri paji 32 cyitwa uburezi bwo kuvuga bisi gahunda y'uburezi yashyiriweho muri edeni yari ishingiye ku muryango adamu yari umwana w'imana kandi imana kandi abana b'isi batoze baciye ubwenge bukomotse ku isi mu magambo yumvikana neza ishuri ryabo ryari ishuri ry'umuryango ubu nibwo uburezi imana yifuzaga kwinjiza mu bisi ariko igihe bisi rero hakubona y'igikuta muri bo harimo bake bari biteguye gukorana n'imana mu burezi bw'abana babo uyu munsi ko batubwiye mu gihe cya israel yababanaga n'igikuta ababyeyi bake gusa nabo biteguye gukorana n'imana mu burezi bw'abana babo uyu munsi barangariye nawe nimutekereze mu bana bafashwe na Nebukadinezari bose kugira ngo abana baturutse mu miryango ine abe ari bo bonyine basigara bahagaze kimwe mu bintu nabonye cyambabaje kuko ntabwo cyose kivuga iyo turi kukibwira abasore n'abakobwa bagiye gushakana no muri bya byiciro by'umuryango tugira buri musore wese turamubwira tukumva kugira ngo uzabone umukobwa mwiza tukamubwira ibintu agomba kuzakurikiza umukobwa tukamubwira ngo kugira ngo umusore mwiza uzabone umusore mwiza tukamubwira ibintu agomba kuzakurikiza ariko nta mwanya n'umwe abantu bigisha babiri inshingano igendanye no kuba iyo tugiye kuzibigisha tubigisha uko uzabona amafaranga n'uko uzayacunga neza icyigisho cya gatandatu cyitwa amashuri y'abahanuzi paji 45 muri israel ahantu hose gahunda y'imana yari ikiburezi kivuga mu bikorwa umusaruro utanga gahunda na ubuhanga bwo yihanze nyamara mu miryango myinshi mu buryo bwo kurera bwashyizweho n'ijuru ndetse n'imico yakomokaga muri ubwo burezi byahinnye umugambi w'imana washoboraga igice no mu buryo budatunganye kubera kutizera ndetse no gusuzugura amabwiriza y'imana abisirayeli yibotesheje ibishuko bikomeye ku buryo buke cyane ari bashobora kubitsinda ababyeyi b'abagabo n'abagore muri isirayeli babaye bari n'imbeho mu byerekeye inshingano yabo ku mana no ku bana babo kubera kutubaha imana mu miryango yabo ndetse n'ibyabareherezaga gusenga ibigirwamana byarabazengurutse benshi mu rugero rw'abaheburayo rwafashe uburere butandukanye byihabya nubwo imana rero bageneye bize gukurikiza inzira z'abapagani reka turebe umugambi wa satani yize neza akawusohoza anyuze muri roma kuri paji 77 muri kino gitabo ufite ikirango gikomeye mwumve ikintu imana yabwira abaturage tubagira kandi natwe tubwira uyu munsi paji 77 isubiye gatatu aho kirisito bwabarangaga bose abaporotesitanti bari bibasiwe n'abanzi bakomeye intambwe za mbere zo gutsinda ubugorozi zari zaratewe maze roma yahagaze ingabo nshya yirinde kurimbura ubugorozi burundu muri icyo gihe hashyizweho kujya muri abajesuwite bari abicaye mu bitaro ntibagiraga icyo batinya kandi bari bakomeye bambaye bose bahawe abajesuwite bari baratandukanye n'inzira yose bahuza n'abandi bantu ndetse n'ibigirira umuntu akamaro nta rukundo kandi ko barangagamo abantu bavuga ntabwo bapfa abantu bose bahuza n'ubara cyane imitekerereze myiza ndetse n'umutima ntabwo byari byarakerekeshejwe burundu nta tegeko na rimwe bubahaga cyangwa ngo bagirane isano iyo ari yo yose n'abandi usibye n'umuryango wabo kandi nayo inshingano bari bafite uretse kwagura imbaraga zabo ubutumwa bwiza bwa kirisito bwari bwarashoboye guhamurutse guhangana cyangwa kwihangana imibabaro imbeho inzara umunaniro n'ubukene ndetse no kuzi
kuzamura ibyangombwa igihe bari imbere y'imbago zo kubakangura no kugeza bapfuye imbere ya gereza ndetse n'imbere y'imbago zo kubakurikiraho kugira ngo abakirisitu barwanye abo bari batuma ubutumwa bakereje mu bayoboke babo umwuka w'ubukana washobozaga kwihanganira ibyago byose ndetse no kurwanya imbaraga zo kuri bifashije intwaro zose z'ibinyoma kuri bo nta bugome bukomeye cyane ku buryo batinyaga kubukora nta bushukanyi bukaze batinyaga gukora ndetse nta no kwiyoberanya gukomeye gute batakoraga babaga barabahiriye kuba bakene no kwicisha bugufi iteka ryose kandi byari umugambi wabo wateguwe neza ko bazagera ku bukungu no gukomera igihe biruguriye mu gikorwa cyo guhindura ubuprotestani no kongera kwimakaza ubutware bwa papa ibi byo babigeza ntabwo kirwanya iyo babonaga bageze mu muryango wabo babaga bambaye umwambaro w'ubutungane bagasoma n'ibiri gereza ndetse no mu bitaro bakiga ku barwayi n'abakene bakavuga ko bitandukanye n'iby'isi kandi bakitwa izina ry'ibirenge rya yesu bajyaga hirya no hino akora ibyiza ariko ishusho y'inyuma y'ubuziranenge akenshi yarakwishwe n'imigambi mibisha kandi y'ubwicanyi ihame ry'ingenzi bagenderagaho byaba uko biri umusozo mwiza ugezweho inzira zanjye z'umuntu ntizitwaye ihame murabizi yuko benshi ni twebwe bikabakurikiza ariko icyo dukora ni uko ari umurimo w'imana batica umuntu apfa ku buryo muri twebwe iyo umuntu azi ko ari buze agatura agatanga kimwe mu icumi agatanga amafaranga yo kuba ku rusengero agakora gahunda z'umwihariko cyane amafaranga yaba yagiye yaba yambaye mu bucuruzi inzoga n'itabi cyangwa no mu bindi bikenerwa n'imana aravuga ati dukora ni uko ari umurimo w'imana amafaranga agaragaza imana itaremerana yuko batanga igitambo gifite intenge ntabwo ibyo bishobora kugenda ku bw'iri hamwe bakurikizaga ntabwo akubesha kurahira ibinyoma no kwica byari ibyaha barimo gusa ahubwo byari bigeze gukorwa mu gihe cyose mu by'itorero inyungu binyuze mu buryo bwinshi bwo kwiyoberanya abajezi b'ibyo bakora kuko bashobora kugendera mu myanya y'ubutegetsi kugeza n'ubwo bazamutse bakabajyanama b'abantu kandi bagatunganya imiyoborere y'igihugu bigiraga abagabo kugira ngo babone uko bagenda bashoboye bashinze amashuri y'abana ariko bakaba n'abakomeye amashuri y'abana ba rubanda rwa giseseka maze bakoroza abana b'abaporotesitani kubahiriza imigenzo y'umuhango ngaho yesu aherereye yagarukiye gutora gitoya cyangwa gusoma umuntu abakomeye ati hari ikintu umugaya wakundiye ujya mugore yesu aherereye kwigisha imbata zawe bashinze amashuri y'abana b'abakomeye amashuri y'abana ba rubanda rwa giseseka maze bagatoza abana b'abaporotesitani kubahiriza imigenzo y'umuhango bakoreshaga uburyo bwose bwo gutera urujijo mu ntekerezo no gutwara intekerezo bityo umudendezo ababyeyi bari baraharaniye bakemera no kumererwa amaraso ubuhinduka ubusa n'abana babo abajezi bityo bakwirakwiye mu burayi ku buryo bwihuse kandi aho bajyaga hose ubu bwako bwarabyuka mureke babwire iki kintu umwaka w'igihumbi magana atanu mirongo itatu na kane ubwo Ignace de Loyola abigiriwemo inama na Satani nibwo ashinzwe kubohereza ubuhinduka umwaka w'igihumbi magana atanu mirongo ine ni papa wa gatatu yawemereye kuko gukora kiliziya gatolika nk'ingabo zishinzwe kurwanya kiliziya gatolika kuko ni iteka rya papa ryashyizeho umuryango ryitwa rekinini ryita visi de kiliziya rikagaragaza amaroza abanza ariko ziba mu kazi ni umutwe wa gisirikare nubwo bambara amakanzu y'umweru umwaka nyuma y'inama ya turende yateretswe umwaka w'igihumbi magana atanu na mirongo ine na gatanu kugeza mu mwaka w'igihumbi magana atanu mirongo itandatu na gatatu abajesuwite bose bari bari kubakanye bose bakomeye no kuba ari umuyobozi wabo bose boherejwe kujya gushinga amashuri no kwigishamo no kwegerera umurongo ngenderwaho amateka tuzayisomera muri iki gitabo cyitwa purafo ivu cyanditswe n'umwe mu bana ba porotesitani bo muri kigali z'amerika gatapa sosi intego y'inyigisho isi yose igendera hatavuye n'ikigo na kimwe uyu munsi n'abagize ibyo bazize ushobora kwibaza uti none bizagenda gute reka mwumve iyi nama mu gitabo cya rubuga hari inama imana yatanze yaravuze ngo ivomera amazi
hari ibihe byabagaho imana igatanga igihe runaka cyo kwita ku muhuro kugira ngo abitayeho bose ubakize ibihe by'akarakara kabari imbere ariko n'igihe cyagera ubwoko bw'imana bukaba bugoswe itegeko rikaba ridateye n'ibyahawe roti ngo va muri uyu mudugudu buhungire kuko uriya musore itegeko rikaba ryari ryahawe intumwa n'abakristo byo gusohoka muri Yerusalemu ngo bahunge kuko Yerusalemu izarimbuka ahubwo ubwo imana bukaba bugoswe ku buryo itegeko ry'imana ribabwira kuvoma amazi aho kugira ngo igihe cyose cy'ugukotwa kizarangire nta kibazo na kimwe bagize ibyo bintu byabaye kuri Daniyeli na bagenzi be igihe bajyanaga i Babuloni Daniyeli na bagenzi be bashyizwe mu mashuri y'i Babuloni mu mashuri y'i Babuloni ntabwo bigishaga Bibiliya mu mashuri y'i Babuloni ntabwo bigishaga umwuka w'ubuhanuzi mu mashuri y'i Babuloni ntabwo ubutumwa bwera bwahabaga ikintu cyatumye Sadoraki na Mesaki na Abedenego ko basigara bahagarara bashikamye bagahabwa imana ababyeyi babo bari baravomeye amazi ahagije n'abamaze gukura bavoma amazi ahagije ku buryo ibyanditswe bivuga ngo nta butegetsi bwabo ku isi nta butunzi nta cyubahiro cyashoboraga kubana Daniyeli wo kubaha imana ikibazo uyu munsi wowe uri kuvoma amazi amanuka umwana wawe ujya kumuhereza ku ishuri waramuvomeye angana ibyanditswe ntabwo ndi gusoma cyane amagambo mu gice cy'abavuduwa ngira ngo twarayize abana b'abavuduwa boherezwaga mu mashuri bafite hagati y'imyaka itandatu n'umunani ni gusoma mu gitabo cy'inama zikiri mito ibyanditswe kujya gukora muri iyo myaka ariko umwana byiza ashobora kuva ku mubyeyi we akamwemerera kumushyira mu biganza by'undi muntu abasha bavuduwa bangana batyo bagahabwa misiyo n'ababyeyi babo bafite imigabane y'ibyanditswe mu myenda yabo bakayijyana mu bigo by'amashuri aho kugira ngo ibyo bindi amashuri bahinde ahubwo ibyanditswe bitubwira yuko ubwa wahindura aho bigarukira uyu munsi uri kuvoma amazi angana iki cyangwa umuryango uri kuvomera amazi angana iki bijya bitangaza cyane umugabo w'umuryango ibyanditswe bivuga ko ari gutanga iwabo iyi nshingano yarantangaje cyane uburemere imana yibonaga kugeza ku rwego Eva niwe washutse Adamu imana igiye kumwambura ku rugi mu murima wa Edeni ntiyazibaza ngo uve muri ye ibaza he kandi bizi ko Eva ariwe nyirabayazana igihe Sara yashutse ku mugabo we akavuga ati ariko muri kubona ngiye mu bikorwa by'umurengo aramushuka aramufata igihe yamwivumburiraga abura amakajya kugakira imana imana yavuga ati ibintu Sara bisa ngiye mu bukuru mwirukane mu gitabo cy'inama z'itorero cyitwa ababyeyi b'abakristo mu rwanda kandi cyigisho cyitwa ababyeyi b'abakristo baranditse ku mugabo buri munsi agomba kugera ku gicano no kwatura ibyaha bya muryango ibyaha yamenye n'ibyo atamenye muzabisoma muri Yobu reka dusome tubisome yo gicano avuga ibya Yobu wagiye ku murongo wa kane ngo tujye gusoma kandi abahungu bari kwiyegeraga ibirori mu mazu yabo umwe umwe mu munsi yitoranyije bagatumira na bashiki babo bagatuma baze gusangira nabo nuko iminsi ibirori byabo yarangira iyo bakabatumira ngo abeze akabyuka kare mu gitondo agatanga ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo kuko yabo yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha bahindukira imana mu mitima yabo uko niko rero bajya bagenza iteka ryose ntabwo ari rimwe ariko biratangaza cyane ku buryo usanga umugabo ubizi neza yuko ari umutambyi w'abo ari gutonda n'umugore bari gushinganya bafite mu rugo bigasohora bikaruka ibi bintu ngiye kubabwira ko kugira ngo twinjishirize abagore n'ibyo biranditse birahari ijambo ry'imana rivuga pawulo ageze ku rwego abwira abagabo mujye kugira ubwenge mujye kugira abagore banyu kuko ari inzabya zoroshye zidafanije umwami gukomeye
abagore mu minsi y'imperuka nubwo zitangira ibitekerezo byabumbuye bikabatera gusuzugura abagabo babo uwo munyoro mu bibiri yivuga abagabo ntabwo bahanije gukomera nk'abagore kuko mu rukundo rw'imana ikabwira abagabo ni ugira ubwenge mu byo mugira iyo mu rugo wabonetse imvuru no gusubiranamo bikabura gica mirongo icyenda ku ijana icyambi cyuma umugore n'uyu munsi nk'uko imana yaje kurebera ko abantu ntabwo asa n'abagore babo yazikora iyo abantu bishimiye icyo imana bahaye gusa kubera ko ari umutware kuko umuvandimwe ageze muri iri jambo twe cyane we bisetsa abantu tumwumvise n'ibyo turemere yaravuze ati umugabo ni umutwe w'umuntu kubasomera amagambo makeya yanditswe n'uwahoze ari perezida wa jenerali conference bitaga Charles Watson amagambo yanditse nyine mu kigo cyose no guhuza icyiciro gishya kwitandukanya n'isi yavuze amateka y'itorero uhereye mu gihe cyo kwa Adamu na Eva kugeza kuri itorero rya karindwi kumva yabaye perezida wa jenerali conference yabaye jenerali conference imyaka itandatu umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu kugeza ku mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatandatu yacyahindutse mu mwaka umwe kugira ngo asoze manda ye yaravuze ngo kubwira itorero ry'abadivantisi no kwa karindwi ryatangiraga kwizera ko abantu baje kwari gushikana bari abantu boroheje mu mutima bafite kwizera kandi batatwawe n'isi bari abantu bitana kandi bashikamye cyane bari abantu bafite ibyiringiro bitajegajega bari bafite umwete udacogora ntidushobora kunesha mu buryo ubwo ari bwo bwose niba tudafite iyo mico isi n'ibyo byose biri hafi gushiraho niba tugomba kunesha mu byo imana yaduhamagariye tugomba kuvana urukundo rw'iby'isi byimbura mu mitima yacu niba tudashaka gutsindwa mu buryo bubabaje kuruta abatubanjirije tugomba kunesha isi maze tukareka ubushake bw'imana bukabanyambere muri buri kintu cyose dukora bene data ibi bintu bindi ku mutima no mu bitekerezo cyane kandi bimaze igihe bindi ikintu kimwe cy'imana muri iri torero kimwe mu bintu byanyemeje rwose ko iri torero ari iry'imana ni uko muri iri torero n'umuyobozi bariyoboye ntabwo buri gihe burimo bayisobanura ko ari buri gihe
ahamagara abantu bakabereka byaha byabo kandi bakabahitamo kubavuga. Hari ibintu byinshi mbona muri iri torero byashyizwemo ukuboko kw'Imana, ibintu bikomeye, ibintu by'ukuri, ibintu mvamvu. Ibyo bintu bigomba kuva muri twe kandi bihabwa umwanya ukomeye kandi n'ingenzi mu mibereho yacu no mu mirimo dukora. Mu by'ukuri ibi bigomba kuba gutyo niba dushaka kugera ku ntsinzi yihuta. Ariko kandi ndimo kubona n'ibindi bintu bitari byiza birimo kwiga mu itorero. Birimo birahabwa umwanya munini wo kugenda itorero, kandi ibyo bintu birasa rwose n'ibyinjiye kandi bigasenya imibereho y'itorero mu bihe byose byabanje by'amateka. Hagati muri twe hari kugenda hagaragara agatwarwa cyane n'iby'isi. Niba ukabaga gutunganya ejo ingorane ya kabiri Pasiteri yavuze itorero ahanganye na ryo muri iyi minsi, mubwirobwire kugira ngo abizera bacu atarabizera gusa ikintu na kivuze n'abapasitori bacu, ubwiyongere kugenda gukora no kwihuza n'isi. Ntabwo ndimo kuvuga ko tutarimo kubirwanya na gato, ahubwo ndagira ko imbaraga turi gukoresha mu kurwana ari nkeya kuko zitari gutuma dukomeza gushika. Turi kurushaho kugenda dusubira inyuma kandi bikwiriye kudutera impungenge. Noneho natwe dushobora kwibaza icyo kibazo, mbese turi gukoresha mu ruganda rwo kuvana ubukuru bw'isi mu mitima yacu no gutuma imibereho yacu igira imbaraga yo guhindura isi? Noneho reka duhagarare tubare turebe niba mu mihati yacu yo gukorera Imana turimo gushyira imbere ubushake bwayo tukabutisha inzira z'isi. Ikintu gikomeye nemera ni uko dufite impamvu ziremereye zo gutuma twiga kuri ibi bibazo. Ndemera ko ubukuru bw'iby'isi buri kugenda bukura mu bantu bacu. Tekereza ko isomo ry'amagana cyera mirongo itatu na gatanu Pasiteri Davidson umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu kongera sura n'igihe noneho aho ngaho byaba byiza buri muntu wese yisuzuguye ku ruhande rwe kuko indwara yacu Imana niyo yayituburutse. Kandi murabyibuka ubukene bw'umuntu nibwo buhagira ku Mana, kandi kugira ngo Imana itsindishe izindi mu rubanza ni uko Imana ikakwereka ko yatsinzwe. Ariko gitera imigeri y'uko ari uko yakwifasha Imana iragura ikakwereka. Ni ibintu bigaragara cyane ko dufite ubushake bwo kwihumbura gutwarwa n'iby'isi. Ibi bintu ndabibona kandi bigira ubwoba. Ntego ubwoba n'agaciro by'ibintu byimbura mu mutwe. Ntego ubwoba n'icyerekezo ku burezi bwacu n'amashuri yacu biri gufata. Cya kintu ntibabwiye buri mugayo wose uko uboneka muri iri torero ryose no muri iri torero rya kabiri ubugaragara. Aravuga ati ntego ubwoba n'icyerekezo ku burezi bwacu n'amashuri yacu biri gufata. Ubwo ntabwo ngo biri ikintu kikiri gukomeza cyangwa kizagira. Mbabazwa cyane n'uburyo mu murimo wo kwigisha no gutoza abakozi bacu turimo kugendera ku by'isi cyane kurusha uko tugendera ku by'Imana. Mfite agahinda kubera ko turi kwemera imyizerere ipfuye ivuga ko umuntu ashobora kugera ku rugero rwo hejuru akoresheje inzira z'isi kuruta gukoresha inzira z'Imana. Nahantu umugambi w'Imana hateganyijwe ko ubwo bushobora kwakira gahunda z'igenamigambi ry'uburezi zateguwe n'isi. Ibintu nani babwire ndetse ko ushobora kuba mubizi mugomba kuba mubizi, ntabwo nabaye muri jya cyane ariko mu gitabo cy'abajijwe nasomyemo cya kintu cy'urwandiko rw'inzira niba ari abashinzwe ubuhinde niba ari abahinde sinzi abo aribo bagomba kuba bazi amateka y'itorero. Kimwe muri ibyo ngibyo ariko icumi bigomba kubigira mu bihumbi bihaza. Nyuma y'umwaka w'ibihumbi magana inani na mirongo inani n'umunani ko n'abere mu gihugu cy'isi hari ingamba zafatwe n'inama zagiwe abagize bite bohereza abasore babiri kujya kwiga muri kaminuza y'abadivantiste Andrews. Bagezeyo rero ni we tuhabwiye ko abanyeshuri batagomba kwakirwa muri iyo kaminuza barahagarikwa ntibemera kwakirwa kuko umugambi wo bazi ko bari baje kwiga bari bafite umugambi bagenzi. Hashize iminsi umwe mu bayobozi b'iyo kaminuza murabona za kaminuza zikazajya bahinduka kaminuza ikaba yahamagara umwarimu w'iyindi kaminuza akaza kwicara hejuru
asubira umwarimu mu ishuri rimwe ry'abajezuwite kuri uyu munsi n'iryabura ku gihe cyo muza amerika muri kaminuza umwe muri amerika aza kwigisha mu ishuri ry'abadivantiste ahageze bitewe n'uyu murongo mu burezi bw'itorero bwari bufite icyo gihe ishuri risoje abana bose bo mu ishuri uko bakabaye bari muri diregisiyo ku buyobozi bw'ikigo babaza ubuyobozi bati umwarimu watwoherereje mwamuvanye bati se byagenze abanyeshuri bamutekereza ibintu bigishije kandi bijugujije ku byanditswe byera bavuga ati ibi bintu ntabwo ari amahembere umwarimu wabyuka abarezi bitwa bavuga ijambo ryamwanze baravuga bati ntabwo iri toro dushobora kuzarishobora uyu mukecuru akiriho tugomba gutegereza tukareka gukora abarezi bagira umutima wa satani bashobora gutangira poroje izasaba mu myaka 400 witangije neza ko azaba yapfuye ntibirukanke ntibakore ibintu mu gihugu ntibagire umujinya ngo wabavuze muzana biriya biri muri kamonyi nubwo ni kuba bihugu ntabwo ari burakari bo baraza kubakora bibanze baravuga bati tugomba gutegereza uyu mukecuru kugeza apfuye nibwo abantu bashobora kuzakora kandi nk'uko baritegereje nta hantu na hano mu mugambi w'imana hateganyijwe ko ubu bwoko bushobora kwakira gahunda z'igenamigambi ry'uburezi zateguwe neza nta hantu na hano mu mugambi w'imana dushobora kohereza abakozi n'abagabura bacu aho bashobora kwigarurirwa n'imbaraga y'isi mwibuke amagambo nabasomye mu cyegeranyo cya 2013 yise na Jenerali Jenerali Konferanse ku bushakashatsi bakoze baravuze ngo hejuru ya 50% y'abanyeshuri bo mu mashuri yacu n'amazi yitwa basohotsemo abanyeshuri babajijwe ngo bavuze yuko bashobora kwemera kuryamana n'abo bahuje ibitsina gukora ubutinganyi kandi bagakomeza kuba bizera bitorewe nta kibazo na kimwe kandi ibyo bintu buri guhitamo ngo muri kugera ku itorero muri kugera ku itorero cyane kuko birebereye cyane kandi kuko itorero rifitemo uruhare rifite ibyaha byaho ikibazo wowe mubyeyi mu burezi imana yashinze urugo rwawe umwana wamuvomye amazi bagiye kuba bajya kwiga mu rwanda zose ari muzima atari we abakurambere n'abahanuzi ufite mirongo itanu na gatanu kitwa eri n'abahungu b'ibigori baravuze ngo tuzahuza ibyaha byayo dushobora kubuza abandi gukora dukoresheje ububasha bw'ababyeyi kubaho cyangwa n'abayobozi kubizera nk'ari mu byaha ariko twabikoze buri wese mu mwanya uhagazemo afite inshingano agomba gusohoza kandi afite n'ibyo azavuga inyuma niyo mpamvu nakubwiye ni itorero ryose nirikira ukarangara ukarimbuka uzarimbuka wenyine rijya mu ijuru kandi nirirangara woka amaso maso na karebe abandi bose bazarimbuka imana igusohoreza amasezerano yabo cunga izamujya mbere twabwirijwe n'ijwi rivuye mu ijuru ubwabyo kuri izi nzu ndetse dufite amabwiriza ahagije kandi asobanutse neza ku buryo nabwo twashobora kugera mu gihe cyose bigaragaye ko dukora mu buryo bunyuranye n'ibyanditse ubu ni uko rimwe na rimwe wenda kuko ubugorozi buraremera cyane nubwo abantu bari bavuga ivugurura no kubyutse tuba tuvuga ibintu gusa ntabwo ntabwo bari kenda bajya gusoma ibintu nuko byashyirwa mu bikorwa hari ibintu umuntu wabona abantu baragundiye batandukaho rwose ukareba bakaba bakanga kubivaho ariko mbabwiye ikintu abantu bazazamuka dushyireho ibintu tubajyanishije uyu murongo ni wo ugomba kuzabarira imana iyo abantu bavuga ngo imana izasanga abantu bose bo mu bishaka bawe abantu bibwira ngo bazamara icyumweru ngo bitewe n'uko bahungiye neza leta ze wenda bazamara utwaka cyangwa gatatu cyangwa gatatu cyangwa umwaka utinye amagambo ye niba leta yanditse ngo mu gitabo cyo kujya mu isi ngo ari cyo cya 18 yaravuze ngo akaga turindiriye imbere kazadusaba kwizera kubasha kwihanganira inzara kwizera kubasha kwihanganira umunaniro kwizera kubasha kwihanganira gutinda kw'igihe niyo magambo yanditse kwizera kubasha kwihanganira gutinda kw'igihe kwizera kutazacogora ko niyo mpamvu ugerageza cyane iyo mu mwaka wa mbere wese wa mbere usubira mu mwaka bibwira ngo bazaba mu mwaka imana igomba kuzabatunganyiriza kugeza ku rwego hazavugwa amagambo yo kubahimura
cumi na rimwe guhera ku murongo cumi na gatanu bati dukurikije abantu ku murongo bageze n'isi ntabwo ukwiriye kuba dufite imigozi myinshi ihambiriye kuri twe ikaryamire no ku isi kandi yose igomba gucika no tumuhindura isomere n'ibyo agishuro barangiye tasomera amagambo makeya kuri paji ya 224 ku gitabo cy'uburezi ni umurongo w'imana kandi ndababwira n'impamvu imana yabashyizeho muri iyi minsi kugira ngo dufite buri gihe cy'akaga kari imbere haranditswe ngo abasore bafite inyota yo kuba bigisha abanyamahanga abacuruzi abaganga abacamanza cyangwa gukora indi mirimo itasaba gukoresha amaboko n'ingufu abakobwa bahunga imirimo yo mu rugo maze bakiga amashuri abajyana mu yindi mirimo abo bose bakeneye kumenya ko nta mugabo cyangwa umugore uteje agaciro no gukora umurimo w'amaboko bakora n'ubudahemuka byinshi mu byigishwa mu mashuri harimo amasomo menshi atwara igihe cy'abigishwa kandi atari ingenzi mu kubagira umumaro cyangwa kubazanira umunezero nyamara ni ingenzi ko umusore n'inkumi wese amenya gukora inshingano zose zo mu buzima bwa buri munsi bibaye ngombwa umukobwa yareka kumenya igifaransa n'ubuhanga mu mibare ndetse ntamenye gucuranga piyano ariko ni ngombwa akamenya guteka umugati mwiza akamenya kwidodera imyenda neza kandi akamenya gutunganya neza imirimo yo mu rugo uyu murongo rero witeguye kuwugenderaho ubwo ariko kohereza abantu muri amerika n'i burayi wenda nta n'abohererezayo ariko abohereza yo abavomye amazi ahagije aturuka muri iyi soko ahubwo tubohereza ku ishuri buriya abantu bo mu cyaro bo nta n'ubwo ari ari mu mwe mbere ngo badasubiza kubigisha kuko umwana akotegera ku mbuga akabona uko afatisha umuziko akabona uko bateka akazura n'umwarimu wakuru muri saro ajya mu cyumba akara akazara intagira imyaka imirongo ajya gushaka umugore nawe arahura n'imirongo niyo mpamvu uyu munsi imiryango yose yose y'i Kigali hatavuye ko n'umwe bose bikoreye amaboko ngo kuko ikibazo cy'abakozi bo mu rugo bananira siko bimeze ko mutavuga abagore bananira nimusoma imigani mirongo itatu na rimwe umugore w'umutima uvugwa muri bibiliya uko agenza imirimo mu rugo iwe ntabwo handitsemo umukozi handitsemo umugore nyirurugo ariko ubu i Kigali hose abantu birirwa za telefone tuhacake umukozi ko waba uri hariya no kwirukana waba undi warahacake twananira ngo ikibazo ni abakozi b'umugo abagore b'umugo bakora ariko imana izavana aba bantu ha ibajyana ahantu dusomyeho bagomba kuba bazi guteka umugati bazi kwibodera imyenda bazi gukora imirimo mu rugo kubitwa kumenya igifaransa n'imwe no gushyira mu za piyo mu misozi no mu mahanga umwenda ntucika icyera hano za kivana abantu bari bazi ko bazamura icyumweru cye nta kintu cy'ingirakamaro kiba ku buzima bwiza no kunezeza cy'abagize umuryango kurenza ubuhanga no kurenza umutetsi afite bitewe n'ibyo kurya biteguwe nabi ndetse udatera umubiri kugubwa neza umuti ushobora kwangiza cyangwa kwica ubuzima bw'abagize umuryango bakuru niba bigirakamaro naho imikurire y'abana yo ikahagenewe cyangwa se kugabura ibyo kurya bihuje n'ibyo umubiri ukeneye kandi biteye ipfa ndetse biryoshye umuti ushobora kugera ku bintu byinshi bitunganye kimwe n'uko iyo utagenze nicyo aba ari ibintu byinshi burya rero akenshi kugira umunezero mu buzima bifitanye isano no kuba indahemuka no gukora umurava mu nshingano zisanzwe abahungu kimwe n'abakobwa bakwiriye kumenya gutunganya imirimo yo mu rugo ibi ni leta igihisha kandi bifite ubutaka kumenya gusasa uburiri gutegura icyumba koza ibikorwa byo mu gikoni n'ibyo ku meza guteka kumesa no kudoda imyenda yabo yacitse ntabwo ari ubumenyi bwatera umuntu kutazahunga mu nyamugo ahubwo ubwo bumenyi buzamuha ushobora kunezerwa no kuba ingirakamaro cyangwa ngo ibibazo bimwe bari kuvugurura abantu bakamuvugurura bati wenda
ku rundi ruhande abakobwa baramutse bamenye imirimo ikoreshwa ingufu bakamenya gukoresha ubukerezo n'inyungu n'ibikorwa by'ubuhinzi baba biteguye neza guhanga niba usanga byihutirwa mu buzima none se niko umugore mukomutari kuri uyu murongo wenda akaba ari wizera ubutumwa bwiza wenyine n'abandi mu cyangwa umugabo wawe akaba yarapfuye kugira ngo kugira ngo umusozi wo guhana abantu uzabashobore imana izagushingira kuri mugabo nta wundi mugabo imana izagushingira cyane cyane yuko n'umurongo uzaba wasohoye gushingira ku byabaye ikibazo gikomeye ntawe uzaba akibiye reka dusome inama imana yatanze uburyo tugomba kumenya ibyo ari byo ibimaze kubasomera hano mu gihe cy'abagorozi hari ababihumiriye bemera kuba abantu batagezweho bemera kuba abantu binjiri batize cyane imana irababwira ngo umurongo wa 24 yari hagati ndababwira ni nta wundi mutwaro ubikoreza keretse uyu ko mukomeze ibyo mufite mukageza aho nzahasiga niba hari abanyejambo rireba nitwega kurusha abandi bakomeza kuko ibyo imana yagushinze kugeza aho kirisito azazira ibi bintu biratureba cyane kuko nitwega tuba mu gihe cyo gusura kuko abuze ubwagaza ko kirisito ari hafi reka buri wese yisuzume habaho ivugurura no mubyutse buri muntu ku giti cye habaho ivugurura no mubyutse buri muryango ibi bintu kuvuga ku muntu ngo abagore n'abantu basubiranamo nimushake mubyihore kuko kugira ngo mwiteze ibibazo bisibye ibibazo bihagize ahateza ndiro rero bazi mushaka isi zari bazanye umwe kwegera muri ibi ahubwo buri mugabo wese buri mugore wese aharanira ivugurura n'ubyutse n'umuryango we abayobozi mu itorero baharanira ivugurura n'ubyutse muri buri torero buri muntu wese ashinzwe kuko n'umuyobozi w'itsinda ry'abantu 15 imana izabibaza buri muntu wese yinginga imana kubw'ubugingo bwe yinginga imana kubw'ubugingo bw'abavandimwe be imana iduha uwo mutima kandi idukomereze ubuntu bwayo izina rya Yesu. Amen.